ngiye basanze mane ari ukuntu ngiye navukiye mu muri famille isenga ngo baragiye bagitera kumwe batera inzuzi ngo ikintu kiraho ati hafi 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 uyu muntu ni mu mwegera murashya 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 uruhara bararukatisha barataha hari umuntu bivuga mu bantu babarozi cyangwa baroga muri showbiz ngo yagiye kurogesha umusani biramugarukira cyakoze ikintu nzi kigeze kubaho kirenze bigeze gukorana impanuka ari babiri umuntu wabatabaye ni Mukarujanga amajari bosi wa Bruce Melody icyo gihe nko kuba baravuze ko nkuru umujyi bifitemo ukuri byabaye bizi byabaye successful n'ibya bubum kandi muri ukavuga ko ngo nawe byabaga ari ibye ubwo rero irondo ryivanze n'ibisambo irondo n'indi gisambo n'indi the ben aranzwe musanze ku buryo byabimeze gutyo ntabwo yanzwe ku buryo kuri venue ni izina ry'imana hari abantu 32 nibo abantu bari muri shomari Jack B na Ben babaye muri mu Ruhengeri uriya mutipe ni umuntu bazi kuvuga ku bwa kera wabakoreraga akazi iriya saha ni uko mbivuze wenda tutazongera ngo ayambare wari kuzongera ukayimubona nayambaye wamugana neza n'umuntu amubwira ngo nguhangaye oya hariya bahita bagenda bakamushyira ku ruhande bakamuhereza nka 5 bakamwira igaruriro iyo saha bacyana hari nk'ibitaramo nzi Bruce Melody yajyaga akora ku wa mbere akaririmbira abantu 3 bamwishyuye nka 5 million Bruce Melody ibyo bitaramo barabizi tubiziranyeho byo ku wa mbere mu gitondo muyoboke na barabizi tubiziranyeho nk'icyo gitaramo aje agasanga abantu baruzuye ahita afata kamera akagenda filima twarubatse ati ibi bintu ati wowe mister wowe ati manager uramubona manager ati ibi ni ibintu twakoze ariko n'umwe mu bantu byibuze bafite itafari cyangwa se rikomeye ku muziki kinyarwanda nta tafari namubonanye uzi umuntu nemera akaba yarubatse se tubira nk'abantu batuzi ko umuntu washaka fata impamvu yivuga ndajya mbivuga yamufashe safa murekuye anako yamupapuye safa safa amunywesha ibyuma yirirwa kuri stage murabyibuka ayo mateka arahari amugira umuntu ukomeye mu Rwanda ushobora kwicarana n'umubyeyi mukuru w'igihugu akamugabira ibaze gukura umuntu arimo agwadandabira arwana agacupa kase ahubwo yari yagiye munsi ya scratch kuko niba yarageze ahantu aba yisindiye ibyuma uwo muntu yari ari mu marembera bamwita pundit bavuga ko yarozwe Don't Choice Live ndi kumwe na Mzee cyangwa se Big Dealer ex Dealer how are you I'm doing fine how are you doing meze neza pa meze neza byatsa turi hano Camp Kigali uri umu organizer hano cyangwa se n'umwe mu bantu bafashije mu gutegura kino gitaramo first of all duhe na hano hafi kimeze gite iki gitaramo kimeze neza ni gitaramo cyahuruje imbaga nyamwinshi urabona ko umujyi wakubise buzuye tente yuzuye kabisa tente yuzuye hakiri kare ni ibintu bitabimenyerewe muri no minsi ni ukuvuga ngo rero ebana ni igitaramo cyagenze neza kiri kugenda neza Sheebah Karungi arahari ababyinnyi barahari MCT arahari Philipita arahari Anita Pendo arimo ni ukuvuga ngo mbese ni bombastic Saidi ayi ndavuga ngo Mugande mu Rwanda arongeye afashe isoko mu mwaka cyangwa umunsi mu muri weekend imwe cyangwa se mu minsi ibiri harimo Abagande babiri amazina akomeye twari tugeze ahantu bita ku gitaramo cyabereye i Musanze cya The Ben na Rem kiriya cya Floppinze kiriya gitaramo kiri mu bitaramo byiza byageze abantu benshi no ku muhanda kiriya gitaramo cyatangiye mu muhanda bagenda The Ben yari ariko naranamugaye umuntu agenda asinyira abantu aho kubaha amafaranga niba waragowinze vayirushaka hejuru hari umuntu yahaye isaha ikomeye cyane iriya saha uburyo yayitanzemo byagaragara ko Jack Barrow hafi agahita ayigarura yayihaye umuntu baziranye mani wo mu mbuga ngari yaryo bita mu mani yayihaye umukozi wa ba Jack The Ben yatanze isaha yayihaye umuntu azi baba we iriya saha ni uko mbivuze wenda tutazongera ngo ayambare wari kuzongera ukayimubona nayambaye wamugana neza n'umuntu amubwira ngo nguhangaye oya hariya bahita bagenda bakamushyira ku ruhande bakamuhereza nka 5 bakamwira igaruriro iyo saha bacyana kandi ari umukozi wo kwa Jack bamuzi ni umuntu wabo rega uriya ni umuntu wabo Jack B na Ben babaye muri mu Ruhengeri uriya mutipe ni umuntu bazi kuvuga ku bwa kera wabakoreraga akazi ni nk'umwana mane oya ni mukuru ni mukuru uriya mupete yabogerezaga inkweto ni umuntu kumwe mu rugo ufite umwana ukwifashiriza uturimo baraziranye neza kabisa nivuga ngo niba yimuhaye Jack B bari aho bapfa agahita avuga ati we harya nitwa Jean Claude uriya muhungu ati Jean Claude izaniyo saha fata 5 kandi nkubwira ngo niba mbeshye witwa Arijaza Abinyomozi na Bohemu nawe barabanaga bagiye bareka kubakinira aho turiya dukina oya The Ben yageze i Musanze abantu bafata inoti za 5 akagenda bahereza abantu kuko nyine afite amafaranga agaragazaga ko yabikoreye i Burundi
Kuki atabikoze hariya se? Hariya ntabwo mu Rwanda byemewe kugenda utabana mu mafaranga. Eh. I Burundi se bwo buri simbizi. Eh mu Rwanda ntabwo bikemewe gutanga amafaranga mu manda. Ndatanga kuguza amafaranga ntabwo byemewe. Na kuki se yatanze sabyo bikemerwa? Eh. Yabagurira akahunga se akagenda bahereza buri kiro kiro kababwira aho bajya kugafata. Ariko wakigira byose ari muri etaje buze n'umuhanda wuzuye. Oya ntabwo hari ucyakoze mu muhanda abantu baramushungereye cyane koko. Urabona iyo ubonye umuntu yuriye imodoka uravuga ati se uyu muhanzi bimeze bite? Harimo arashutinga bigenze bite? Yasinze harimo n'imodoka zigize zifite n'amabafure zigenda zivuga. Eh nyine urumva niba bagenda bavuga umuntu wese aza kureba ibyo ari byo cyane ko uzi ko tuvuye muri campaign abantu bari bamenyereye ko abantu bahurira hamwe agashe. Eh aravuga ati none se umukandida nabwo naragarutse bamaze kushungera bamubonye aravuga ati n'ubundi twamubonye reka twigende ku buryo kuri venue ni izina ry'Imana hari abantu abantu 32 eh nibo abantu bari muri shomari bivuga ko kiriya gitaramo ari 32 ararenga harimo n'abanyamakuru ba 38 ex-mane wowe bimbwiye harimo urwango mbwiye oya nta rwango rurimo ibingubwiye ugende ibaze umugabo witwa wa muhungu umukorera ku mbuga ze yitwa nde harya wa wundi ugendana na pondit yitwa gutera AAG aga aga ugende umubaze off camera arabikubwira umubaze tumubare uri exact abantu bari muri nawe yari ari mu bababaza araba kandi ni umuntu wa Benin yakubeshye aho ati ni 32 33 yese yitahira atarebye sho atatu na gatatu oya ntabwo yanzwe ahubwo bishyuje amafaranga menshi baze guca abantu 5000 b'abanyamusanze nawe ubitekerezeho kandi wamaze no kubirirwamo bibireka umuntu nyine agira amatsiko y'umuntu atakubona aba yakubonye wahagaze avuga ati abantu bashobora kubona uvuga gutya bavuga ngo nyi kubera za diru zose zimaze iminsi ziba oya iriya ni ji yanjye ntaribi ariko none se mbure kuvugisha ukuri kandi mbizi ngenzi byako byagenze ni unyomoza najye muri comment abivuga cyangwa zana ibindi bimenyetso kandi amafoto ahari uzarebe video yo muri show bari yaranje bafata umurongo w'imbere bahita bashyiramo imyotsi na sound nyinshi sakuza kavuga za abafana bari he mabuja bamushimiye kandi nawe yari yishimye mabuja mabuja wabo iriya kafe oya kwishima n'ubundi abantu abakire benshi ntabwo cyane cyane oya buri mukire wese nagakora ibintu nkabiri akamije amafaranga abafite handi yayakuye abafite aho ko yagiye akora akibonera ibice ibyo abakeneye brand ye kwivugwa ni nkuko wakora fete mu rugo ugahamagara umuhanzi akakuririmbira wenyine hari nk'ibitaramo nzi Bruce Melody yajyaga akora ku wa mbere akaririmbira abantu 3 bamwishyuye nka 1,500,000 Bruce Melody ibyo bitaramo barabizi tubiziranye byo ku wa mbere mu gitondo karimbira abakire 3 babatishije gushaka ducuranga neza nanone niwa kandi uzatera imbere niwa vuye ka kantu bitagitana kwitahira rero kuba umukire yakusana ukagenda ukakubwira ati buceza gakeya ahantu hanjye babone ko ujya uhagera birasanzwe mana kandi uko ahise amubabaza abakire avuga ati muzajya muza buri munsi hariya yakwifotoreje oya buretse dusubire kwa Bruce Melody Bruce Melody niho havuye kakana ajya avuga ngo mbacezereza ngayo ngo mbaramukiye muze ngo ucezereza ngayo ibyo gucezereza ngayo babibajije umuntu witwa Jay Polly na King James ari oya ni Jay Polly ubundi Jay Polly yari umukire wo ku ijuru rya Kamonyi w'umusirikare niwe ajya kumubaza ati ko shamucezereza ngayo sha aramubwira ati twebwe ntabwo duceza turi abatafu genge turakubita oya ndashaka ibyo guceza nanga kimwe mu bamwinyonga ari n'abakobwa ba beza imana imuhiruko ridashira ariko twisubire ndi gushaka ko tugana kuri ino boro y'ibitaramo n'ibiki byose n'ubundi turi mu gitaramo nashaka ko nsubiza inyuma mu myaka ya kera ibitaramo ukuntu byajyaga bitegurwa ukuntu byajyaga bikorwa promotion n'ibiki n'abaorganizer babo kuko mfitemo nk'umuntu muyoboke deja cyane cyane niwe mu bantu ngo baorganize ibitaramo bikomeye muri kino gihugu bikaba successful nawe ubwe arabikwibwira aho bati igitaramo byagenze gutya na gutya mu byo yateguye harimo nk'ibihe ngenda utubwira ibyo njye ntabwo nari imana muyoboke nawe arabizi turiziranyeho nk'iki gitaramo aje agasanga abantu baruzuye ahita afata kamera akagenda filima twarubatse ati ibi bintu tuwe mister tuwe ati manager uramubona manager ati ibi ni ibintu twakoze akakubeshya ariko biranisikara igitaramo yateguye nyine nkimenya siko nari impari igitaramo ni make atom cruise na badeben nico niki 11 ntabwo icyo gitaramo cyabayeho kwa gitaramo yambwiye cyabere muri petit stade cyabaye bizi cyabaye successful ni bya bubum kandi mwe ukavuga ko ngo nawe ibyo yabaga ari ibye ubwo rero irondo ryivanze n'ibisambo irondo n'indi gisambo n'indi gisambo ze n'ukibona kindanura umuntu aravuga ngo ibitaramo ngo byabaye successful byiwe bihe
muyoboke numwe mu bantu tureke nibindi tureke no kuvuga ngo namahane tureke no kuvuga ngo namahane numwe mu bantu muri no industry yuvuze amazina yaba guhera kera cyangwa kugeza ubu ngubu numwe mu bantu agomba kugaragara kuri list oya azikubiyogaza gusavinga credit kabisa uko byagenda kose azibyo cyo kintu arakize wenda aho bibaye mu cyo gihe waruhari wenda ngende kubibura n'umuntu umuzi gutya uko nabigenza afatirana abanyamakuru bakiri bashya batazi amateka akayagoreka iyo rero abonye wasuri wageze ubizi tuba ngo nubizi nawe nubizi wasakoze gata gushira gura naga kanda kanye tikatike ibyana utabineza kanyerekaje katarakama kandi nkaba ndi kumuvugira oya kanyenyera ubwo nyine no wowe nuko uri mu bantu bashasha buri wizera ko ibyo akubwira biba ari byo oya ntabwo nje mbyiza aho zegera abantu bakera zegere nka bubu mushyoma urebe kajya kubwira ibintu byinshi kandi bitaramo byinshi niba biteguye mushyoma muhungu wanje meze bitse nakindi amahoro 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 ni ibyo nta bindi bigaragaza birabigaragaza iki bigaragaza umuntu wakoze ibintu byo abasinia utitaka ariko manager we atakubwira ngo giye ngo na Jose Chameleone ngo giye ngo na agahita guscaminga ngo ngo na ngo na hambo gizo manager ahita gukubitira mu kavuyo akagufrapa undi nibuze abantu bitwa abafrapere eh uri ari mu bambere ariko muyoboke ariko umunyamisi ariko ajya gukorera ariko afite Marina ntago mbizi icyo nzi gusa nuko hari umukire ugeze kumwizera mu amafaranga yo gufasha Marina uwo mukire ariko uko byarangiye amafaranga iyo minsi yashize amafaranga ashobora kuba yaraguzwemo imitungo yimukanwa aho gukora umuzika buretse buretse kuko mu minsi yashize Marina yavuze ati hari umuntu ndeberera gutya muyoboke na gutya ntago ayimo naje ariko arandeberera n'umukire wamuhaye amafaranga nge sindi umuhanuzi ariko uzareba bizarangira mu marira nta muntu umani wakoranye n'uriya mutipe ngo birangire neza ntawe nzi Charina nini Charina nina ariko se wamuga aha turi no kwashiba rero turi no kwashiba Shiba yari ivugiye ati yatangiye umushinga w'indirimbo ira emberazo ya Rebe na Bruce Melody irimo Charina nina ari muyoboka bigiyemo na manager wa wari umujyanama no wari umujyanama wa Shiba ira failing ajyamo Bruce Melody nawe ibaze impamvu nyine byagiye bifailing erega nta wowe era kubanza yakoranye nabo ugende umbwira twese nduduhari tubwira ngo ni gucyana gute yakoranye ntawe nawe batakoranye buri wese nanjye bashobora kuvugira ko ya managers sinangwa mwakoranye wowe kandi ari manager oya we nawe mwakoranye my manager ari ni manager abasani bose ariko birise papa muzika sha ajya tumukoroza nago ya managers eh ngo yaramo managers the beni nawe ngo n'ubu ariko wajya bihakana kata mu managing nabonye kare mu mafoto nabonye ari kumwe na Green P rumba ari kumwe na Eminyawe ikinege ni Eminyawe ni ikinege ikinege bari bifotoje gutyo na muri aka group bari kumwe na Ben ubwo rero abo bose ahita ababereye manager ubundi ni kuri yakora ifoto ibonetse management bayakozwe nta bindi bintu umukire yahomba tahomba bavana ifoto yiyo urayibona tuvugishe no kuri tuzetse no kujya mu bijye kubanga ibiki no kugoreka ariko wena nitubuze kumutinda w'umunyoboke tunamwihoreye twikomereza ariko numwe mu bantu byibuze bafite itafari cyangwa se rikomeye ku muziki nyarwanda nta tafari namubonanye bani nago ex none se umuziki tafari uvuga yashyizeho ni irihe kuko numwe mu bantu nimba yarahuje Tom Close na Fizzo uh-huh wo mu Burundi bigatuma aho ngaho hashibukamo umuntu witwa Ned Ben none se reka nkubaze ubu abantu wahuje wafashe ko rugahamagaruka babwira iryo riba ritafari buriya utamwishyuriye utagiye ngo uririmbe ibyo numva ari ibintu bisanzwe wakoze aho kantu nyine wowe wabahuje ubwuza abantu nahuje ukuntu bangana ngiye ubwo nashyizeho ubwo ishansi ntabwo ari itafari wubatse itaje ubwo muzika narayubatse niba ruguhamagara nkubwira ngo uyu n'uyu muhure narabahuje ahubwo sirinde ntahuje n'undi bagiye muri comment aya bantu ibyo ntabwo ariko kubaka uzi umuntu nemera ko aba yarubatse se bira nk'abantu bafite tuzi ko umuntu washaka fata impamvu yivuga ndajya mbivuga umuntu washaka fata amafaranga yakayashora mu muziki urumva kubaka studio agakora label urumva atari bira bya muyoboka ibyo gukora byo kwita label atari label igende ayigendana kuri flash bya prank nda label yarayigendanaga urumva ari yitwaga ngo ikimwe ari Sasha niwe wivumbuye abantu no mu karita so bunyifotorezaho ngo rebo akora iki indirimbo ninjye uziririmba abanyamakuru turaziranye yarangiza ngo rebo ngo namwishyiriraga ama studio reka
ariya nayo yishyuraga mu gihe cyashize nta nubwo rega ntago studio yabaga yishyurwa yabaga ufite izina abantu bagukoraga for free ngo nari nyiri kuvuga ku bantu nemera uko bubatse nka Crema Kina Music Crema Kina Music ni umwe mu bantu bemera fact ya mbere yashinze studio nziza label label yakoranye neza n'abanyamakuru hari n'ibinyamakuru yagiye ashinga akabyitirira ngo bayago niki bikarangira abana bitsindiye nk'aba yarubatse kamimo ayo zurambira umuntu witwa mu yuko utagira na cano ako kantu tinze ariko ukanuka banza karakandi kandi uziko cano ariya yago ariko aba ati nubwo yaba ari niyo mugabo bigenaje turabizi bigenaje na ukimenyera bigenaje se watubwira imomo ko yaye bigenaje oya ndavuga ya kamiliyoni niho yabivanya uriya n'umufana wa kamiliyoni na good life yago akunda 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 radio cyane muri ko ridashira kabisa akunda abagaba igande cyane nawe unisaga na yarafutse ndaza kuzigira kuri saga yayago ariko ukomoje kuri cyano na Kina Music urukize ubuntu wa mbere uvuga Crema yego ni kukubwira impamvu nyine yari nibyo imana yarakoze pe yafashe umuhanzi from scratch yamufashe Safa Murekwi nako yamupapuye Safa Safa munywesha ibyuma yirwaga kuri stage murabyibuka amateka arahari amugira umuntu ukomeye mu Rwanda ushobora kwicara no mubyeyi mukuru w'igihugu akamugabira baze gukura umuntu arimo gwadandabira na rwana gacupa kase ahubwo yari yagiye mu scratch kuko niba yarageze ahantu abayisindiye ibyuma uwo muntu yari mu marembera yarangije aramufata amushyira kuri level umuntu amutinya umuntu wese amubona akabona ko ari umuhanzi wa nyawe kabisa uriya mubyeyi kabisa so ibyo rero icyo ni ikintu cyo twakubaka nge ndabyumva ko umuntu aba yarakoze yaragize uruhare muri uno muziki wa mugana amafoto agaragara ya nubwo n'urwo ruhare yarugigizemo nawe byamugiriye umumaro kuko yahise amugira n'umugore yararakaye uwo ni uwa mbere ariko hari nabo yabikoreye b'abagabo nka Tom Close uvuga Tom Close ni uwa Crema n'uwa Crema buriya nka James Platini abantu benshi Christopher abo bose bafata akabakorera urumva niba umuntu azi gucuranga keyboard akaba azi gucuranga ibikoresho bya muzika ntabwo wamugereranya n'umuntu utazi no gucuranga igikoresho na kimwe winjuga gusa uvuga ngo management bivuze ngo Crema n'umwe mu bantu ahubwo ntabwo bubatse muziki ni ishantiye y'umuziki Crema n'umwe bubatse muziki mu buryo bukomeye kabisa wowe wari uwa mbere wa kabiri ni Bubu Mushyoma nubwo yabijemo nk'ubucuruzi ariko hari ukuntu ukorana n'abantu neza baba bacuruzaho neza ukabona bateza imbere niwe muntu wafashe amafaranga menshi ayahereza umuhanzi bwa mbere mu Rwanda uwo muhanzi yari inde umuhanzi yari Tom Close Tom Close ni umuhanzi wa mbere wahenzwe amafaranga menshi muri uno muziki yarangahe zari miliyoni 24 zimwe zagumaguma yarabanzaga gukubita miliyoni 7 icyarimwe kugira ngo yikure no mu bukene uretse ko Tom yaranameze neza by that time yarameze neza bya atari nyuma akajya guhemba miliyoni imwe mpaka ashizemo cyangwa wazifite n'ibibazo bagahita baguhereza mukarangizanya ukamusigira ko yose yafashe ni ukuvuga ngo we byasabaga ko agona gukontora kana gufashe ku buryo utanayangiza oya yaguhaga amafaranga yawe ibindi bikaba bikureba akaguha n'ibyuma by'umuziki so nk'uwo muntu rero urumva ko we ntabwo yabaga ashaka gusa kugira ngo aguhembe yaguhaga n'ibyuma by'umuziki kugira ngo utazaba se igihobe ugende unarepeta ujye umenye n'uko bakubita ibyuma umenye n'uko bacuranga hari ibyo yahaye kaba kadita tubikoreramo maje ni ibyuma by'umuziki ariko by the way tunumva igihe cyo kwibuka Bravani imana kuno munsi imana imuha iruhuko ridashira kabaka gutyo ibyuma bya kabaka byagiye he tubyihorere ibyuma bya legend wacu Jay Polly ibyuma reka tubyihorere ntabwo nza ariko birahari buriya biri mu kazi hari akabari biba birimo bikora ntabwo icyo ari byo byose ntaba bitwitse biracyari mu gihugu ndimo ndavuga ukuntu Mushyoma ari umuntu wa danje nk'umuntu rero ukora ibyo bintu umuntu uguhereje ibyuma bya muzika akaguha amafaranga nubwo nawe yasaguraga menshi buriya kuri buri gumaguma ntiyaburaga nka miliyoni 300 asagura kaba gutaye meza agahita yigira mu biruhuko ariko urumva ni umubizinesi mani waje byibura akagira akuru umuhanzi akagira n'aho amugeze ntabwo warya nka bosi ibyo birumvikana umwe mu bantu bafite stage nakozemo amakampeyini uriya ni umusaza afite sawundi nziza yahaye abajeni benshi akazi buriya iep ubwayo ni brandi nini ufite abakozi barenga nka 50 uko mbitekereza mu gihe harimo gumaguma babikubye inshuro nyinshi kuvuga ngo 50 ni abagenda muri kwasiteri abo ngabo nk'uwo muntu imiryango yatunze babasha guhita uyu karikiretingi ukabimva ukuntu ari myinshi abanyamakuru bo noneho ku kanyenyeri ni urucaabantu muvuga ko baba haruswa abanyamakuru kandi oya ntabwo ari ruswa ni motivation none se niba umuntu arimo akora akazi kiwe nawe ukagakora akagutamo kugira ngo byihute wa gatatu bamwita Kiwundo
Oya bagiye bahari benshi man. Nago eh kiwundo. Kiwundo yakoze ikintu. Kiwundo yarazaga kugwa amafaranga n'ikintu nta n'ikintu zamu ntacha kubaza yarameze nka NGO. Yarazaga kuvuga ati ushaka amafaranga ngaya. Yaye cari na 12,000 by'amayero. Kurya kukanya yarambwiye ati mugende mutunganye imiziki mukora imiziki. Yarambwiye ati wozi kuzungukira. Yarambwiye ati nago nyene inyungu yanyu. Kiwundo n'ubudukubitanye. Nabaga nzi ko mfite amadolari byibura 500. Yubu. Kiwundo twaramubuze. Umuntu wamujyanye n'uwitwa Rwema Denis niwe wari waramutsinze. Azi Rwema we yagira. Rwema aba hari kabisa. Azi kwivumburira abakiri akagenda bakaba bicecekeye ahantu tu. Ni umwe mu bantu. Yabonaga begereye Kiwundo akaza yiruka. Ngwino tuvuga. Ati twari mu kibonana. Ni amafaranga. Urumva nk'uwo nguwo rero. Nta uriye nabo baza bavuga ngo iki babeshya. Yafashije n'abitwa ba Erika, ba Diplomate, abagande benshi cyane. Swang Avenue ni benshi. Kugutekurushiba waje kuririmba hano nawe Kiwundo yaramufashaga ya kuva yava mu kumanso eh ubundi ariko wigeze ureba ikintu yamansuraga yabonye bitango kwa kabebe yego uriya mukobwa ko yaduhaye ibyishimo ha muntu yari wo kuzahitinga yabikoraga mu buryo bwa nyabwo ye baba we na Austin yanashinzwe yari umuhungu byina nawe yanashinzwe eh Austin yari umubyina eh fo ariko sinabikubwiye muri press conference arya nago yajemo oya nago naje eh ariko ngo byigeze no gushinga urukundo ya mutipe mani bamwita ngo iki ni bumuzi bamwita ngo iki ni bumuzi uri uri ni umuyahudi ni umuye ari kararenze fresh eh rya no mu Rusiya ararenze umva twari tukire kuvuga ku byishimo cyecuru yadutayemo urabona ko ari ukuntu abantu babyina yambaye nk'akantu kameze gutya abajya bajya kureba utuntu tw'utumasoro barabizi we noneho yabaga yakoraga ukuntu oya oya Eren mu bantu babyinaga bambaye gusa buri eh ari ibintu bitanga imyeyo iyo sisteme barayiza bajyaga bajya muri ibyo bi uza amafaranga yagenderaga ni kera mwana nko muri 2006 na 5 nabira bivuze 6 gatanu gucyo gatanu tukinjira umujyi mwana amafaranga yacu yahatiki warukiza ikibanza cyara tugitangira gukorera uducere mu ducere aha x dira big dira njyana muri showbiz ya kera tugeze ubu ngubu umbwire ngo saga za kera cyangwa se gukora promotion bya kera kuko tumaze kubona pranka zino minsi tusige tubona ukuntu biba bimeze njyana mu kera kuko urumwe mu bantu bahabaye umbwire ngo byabaga bimeze gutya na gutya umpe n'ingero kera twakoze showbiz cyangwa se n'ibitaramo twabiteguraga na internet hari twabaga bidusaba kugenda ubundi twakoreshaga ama hard copies ukirukanga no mujye ugenda umanika amabana umanika ama flyers eh nabwo icyo giye nta nubwo yabagatunganye neza yabaga ari manual bra ankureri yabaga yihagazeho ubushobozi ari buke nakubwira ngo wasanga umujyi wose umanitse tuvuge niba ari igitaramo cya Jay Polly ugasanga twahereye mu mujyi tuzenguruka hano tubiyakira paka no mu nzu y'umuntu ukagenduka cyomekaho eh bakahita bona bimanuruka bona babyanze bigenda byevuri wahaza ku printer ziye zemprima neza hakiza rero Facebook igihitinga ubwo hahe byahise byimukiraho ngaho gatoya n'amagroupe yaho hari abami b'ibyo bihe ba Patikope ba Kejon ba exidira nyine ubwo bazi cyo giye bahita babyumva abo bantu bose ego ba abandi batipe hari uwitwaga Manzi promo hari uwitwaga Stone Paparazzi ndikubwira abantu banyuraga ku Stone Paparazzi no kuri Facebook eh eh ndoba ari yitaga ari yitaga ngo bibera ngo niba ari hehe bibera eh abo abanyuraho gahita wirukanka kajya kuri kugihe no kunyarwanda by the time nari naraza nyitwa Hollywood kanyura kuri Hollywood abantu bakabya tukakwandikira inkuru ukajya ku museke nyine byabaga ari nk'ubwo buryo none ugahita ujya kuri radio sasa jingo yayo yabagaciye kuri radio making a show ko abantu bose bayumvise zari zikiri na nkeya bigenda byevuriwa kugeza ubwo challenge yaje kuzamo imbuga nkoranyambaga zaje kugira imbaraga kurusha no maradio asanzwe ego rero ni nabyo byahise biba byiza kurushaho usigaye ubona ko ushobora kwamamaza igitaramo cyawe ntawe wahuriye na televiziyo ntawe wahuriye na radio kandi kikuzura ariko inyungu nanone zijya ziba nkeya kubera icyo kintu abakiremo n'abashuka bakirara ntibajye kuri platform za nyazo zirimo Village Banks nta mukire ndashuka abo dukorana barabizi miliyoni 100 mu gitaramo rubanda bararya nanyumva ariko atazanyica mugakatemo ndakabanza oya oya niko twisubirire hepfo aho ngaho ubwo rero byevuriwa
kugeza ubu rero sigaye mbona ukuntu ngiye mbona promosiyo ikorwa urebye hanini iyo wamaze kubishyira ku mbuga nkoranyambaga babihaye abantu bazi gutwika unakoze pranka ukaba nta bya pranka ukaba wa make inze show ko biri kuri televiziyo Rwanda wenye kukubwira ibinyamakuru bifate ku itushyiraho ugashyira kuri website nini nawe uzi nk'eshatu harimo igihe harimo inyarwanda harimo umuseke ndavuga izo nizakera nyine dusanzwe tuzi uri kuvuga ku byakera uracyari uwakera oya n'ubu ziracyakora niba nicyo gihe barakoraga bakagiye hari bakaba bagiye hari murumva baba nyine baba bakikuri bagifite ya audience bakora bari bafite ya kajya kuri the choice turiho aho ngaho niba ukora mu myidagaduro niba ukora ariko kubanza aho ngaho ugafata ibintu ukabigera by'amafoto ukabigeranya n'ibintu biri se nk'abigereranya na the choice ugafata abantu baremereye ku mbuga nka ba ari abatipe baba bazwi nashaka kumesha barizi abo nabo ukabatamo akanyenyeri bakapostinga ariko twinjiza mu rugendo ukuntu rukorwa nuko nguko akazi ategura ibitaramo bumvireho bumvireho hanyuma ukicaza aba experi bakakubwira n'utundi tuntu tw'udukoryo tuba tugiye turimo iyo byanyuzaho rero nta kabuza iyo ufite timu yawe ipanze neza jingo yakozwe na Lion Manzi yanaciye ahantu igomba kunyura hose nta mpamvu abantu baraboneka tu Lion Manzi ni umuntu ufata gute guhera muri showbiz ya kera ni umwe mu bantu guma ubwayo hari n'abazaga baje gufana Lion Manzi Lion Manzi ni umusaza ni umuntu uri hambo ayo ni buriya ku bantu batamuzi ntago ajya agenda mu modoka yigendera n'amaguru ashobora kuva nk'ikigali akajya rwamagana n'amaguru gake gake Lion Manzi ngiye muza ari hambo sana none iyo muhuye umuzi ukibeshya ukamusuhuza muri inshuti sana ni umuntu igabadanje kabisa ikindi kandi ntagahindagurika Lion Manzi n'umuntu amafaranga yankoreragaho jingo muri 2010 nabyumve ngo yongeze niyakinca n'ubungu arambwira ati wowe ibyo nibyawe ni ukubarana n'abakire bawe ayanjye yashyireho aho ngaho ntaribe umuhanganga amafaranga amazi oya tubyihorere usanga nijya wuhiramo simbizi tu abandi bayahenze njyana mu bahanzi ba kera umbwire ukuntu bakoraga bamwe muri bamwe harimo The Ben Bruce Medway ni uwejo bundi ajeje umuntu nawe arashaje Melody ni uwakera mwana guhera muri 2010 yari ahari yarabekinga ngo ngo yatangiye by'umuziki nka 2010 yararirimbaga ngiye ndirimba bwa mbere ngiye njya muri studio bwa mbere Bruce Melody yakoropaga studio ya Maji ugiye kuririmba ngenda ari umusani Bruce Melody akoropa muri iyo studio Bruce Melody yakoreraga Amaji the Black muri studio nashaka kuza kugira aho ngaho ariko agiye everywhere ava mu byo gukoropa ahita yiga production aranayimenya direct uriya mutipe yari umunyamuziki cyane uvuze ngo niyo mpamvu yafashe nawe agahita amuvunamo umuntu wa danje yarazi production cyane muri icyo gihe yamaze kuba producer yakoragamo ahita hazamo witwa piano ari umurokore cyane piano muri iyo studio ntabwo wamo agacensi ngayitanga yabaga avuye gusenga n'igipiano agahita aza agacuranga akabata ibyo biziki byanyu ariko hari umurega ngo witwaga Gabi igisuri byataye Gabi ngo nakina music ndamuzi ngo ntabwo yarabazaje urumva njyana mu buzima bwa Bruce Melody na Amaji umwe yari bosi urumva yari bosi ninde wari umukozi Amaji yari bosi wa Bruce Melody icyo gihe ari n'umuturanyi we ari n'inshuti ye byevariwa Bruce Melody basigaye ari kapo Amaji nawe asigaye ari kapo ku giti cye ubwo ubuzima rero sinzi ubuzima bagiye banyuramo ni burebure byaterwa n'ubwo mba cyakoze ikintu nzi kigeze kubaho kirenze bigeze gukorana impanuka ari babiri umuntu wabatabaye ni mukarujanga umubyibushye batabaye impanuka bari kugira usizi muri konseri batwaye imodoka mukarujanga niwe bahise bahamagara niwe nimero yahise aza mu mutwe vuba ahita aza kubajyana bajyana kwa muganga imodoka nawe oya sinzi uko yiyaranje ariko yari muri ibyo bice ahita agenda arabafasha ya mukarujanga n'umuntu wadanje wabo kabisa cyane ufite n'andi mukarujanga buriya bose n'amage Trisa ni inshuti ya bose yari afite umushuti yitwa Tricia yego buriya uriya muhungu ubona aramwita Jay nawe biriya bintu turaba yaranganirijeho bijyanye na Amaji ukuntu yagiye asubira inyuma mo gake Amaji ariko ubungubu ntabwo yasubiye inyuma ndavuga mu muziki kuko asigaye ari mu business man kurusha abonye ari studio yamutumiye muri ari studio one kandi ari studio atumira ibyamamare bigezweho bigezweho asubiye inyuma none se rero ubwo namaji reka gusubira inyuma wowe ushobora gutekereza ko umuntu yasubiye inyuma kuko uri kumurebera inyuma abandi bamurebera imbere bakabona yasigaye imbere amaji yari afite cyane urabizi ko bacu nayo bayitwaye
None se ko niko gusubira inyuma yakora ninde ibyo ndi kuvuga nyine cyane bara yitwaye amena nkucitse intege naga cyane none azaze mugurisha ndi kuri make ndazigurisha nyumvira wa muhaye se bamutwe nka nana kamuha nari binaka mutama iri cyane ariko nago bayimwibye amajinda muzi turaziranye amane turaziranye shumi yange ntacyo barayikwibye ariko bavuze kuzayigaruza tuzahita tubibona yaravuze ko ari umuntu umutwara imodoka w'umuhanzi hano muhanzi nizo ka boss yamutwara imodoka nizo ka boss iby'imodoka nago yimwibye baguze imodoka nizo ntiyamwishyura ngo yamaremo oya aje gutwara imodoka yamwe ati imodoka ntago ari iyawe njyana muri iyo kesi njyana muri iyo kesi yivuze byarangiye oya amaji yagurishije imodoka ya sirika y'umukara iriya kandi nizo bacyayifite ariko oya nizo yarayiriye afite rava n'izindi zikoresha ku ruhande aha amaji yagurishije imodoka nizo nizo arishyura ubushobozi ntibwahura agira yasigaramo mu kuyasigaramo rero nizo amajajya kwishyuza nizo ashaka gufata ya modoka ngayijyane salamu yatuye imodoka si iyawe barakwica ahubwo ni akazi kandi yatubwiye ngo yarayimureke yavuze kuri mayi ndabyibuka muri interiyo yavuze ngo narayimureke umuntu wanyibye imodoka nawe uramuzi ariko narayimurekeye sinshaka kujya kumureka kugira ngo bitaba birebire impamvu nta masezerano yari afitanye na nizo yanditse amaji ntabwo yari azi gukora kontra yahitaga guhereza bimwe bya gitafuganga iyo yahise yihuta ajya gukoresha kamitasiyo ibimwanditsweho barayikoze ibyo ngibyo bayimwandikaho kandi noneho yayikoze n'uwo amaji bari bayiguze ntabwo amaji yigeze imwandikwaho ntiyayandikaho anayitwara nizo arayikunda ntabwo yari iya mbere amaji yari nk'imodoka ya gatatu yari atunze ubwo ni ukuvuga ngo nizo ahita nawe ajya kwigurira amaji bakora mitasiyo na wundi mu ibanga rikomeye yari umukire bivuze ngo ariko nishaka amafaranga bivuze ngo nizo ari iby'ibyo amaji ntabwo yamwibye udufaranga yamusigayemo yamuteye induru aramubwira ati niwongera kuntera induru bazagufunga cyangwa tugire ukundi tubiganiraho nizo yamubwira ati ntuzongere kunsakuriza ya modoka si iyawe nizo rero nizo ntabwo ari umuntu umwana mwiza ariko ubu se niyo yamwishyuye amaji ko nzi ko yishyuza nk'urupfu amaji ntabwo yamwishyuye ngo abivuge niba atarayamwishyuye harimo ikosa rya amaji amaji nta kosa rye ririmo aba ari uko yabigenje amafaranga y'amaji ni ayandi yandi wabona ari ikintu n'amaji yihembye tu ntabwo ajya aviramo aho amaji ngo abakorera amafirigo ntimumwishyure oya amaji ntabwo wamugendana abantu ngo muri shopizi batajya bamwishyura arabeshya amaji ajya guhaguruka wayamwoherereje ntabwo yazi utaramwoherereza afite inkoko kandi ashaka kuzamusura amaji afite inkoko ibihumbi bingahe ngo ni ibihumbi cumi na bingahe akoze isayo eee ni ugusapotinga ari umusani cyane sapotinga umusani amahane ameze neza mwana azi gushaka amafaranga bya atari undi muhanzi ubona mushabitse mu rwanda ninde rayidamani afite moto magana angahe moto nk'ibihumbi bibiri ese ni ibyanya byo rayidamani afite moto akuye moto ze mu muhanda ntabwo mwajya mubona izibatwara rayidamani afite moto ahagarika nk'igihugu amaraso bayita abamotari banjye mvuze ngo iki muparike uyu munsi ni mukora ehh ntabwo niyo najya nyuzamo nkabakoresha inama muri sitade nkabaha n'utudarapo twanditseho ibisumizi rayidamani yabafashe bahita bavuga ngo batazakeka ko ndi umukire bakansoresha rayidamani ntabwo si ibyo bihakanye noneho agira abantu bacuruza ibiraha ku muhanda abantu bacuruza amagi rayidazo agira abantu bakora amasuku buri kintu cyose muri domene zose bafitemo abantu kubera ngo afite na kampani ikora amasuku umusaza ntabaho umwana zimwe muri bizinesi zose ikindi kirenze agira ibibanza n'ubu wabona iki kibanza duhagazemo ari iki yagiye yigurira ibibanza bya senkani guhera muri 2010 agura ibibanza kugeza uno munsi imisozi yegereye kigali gatsinzi usanga ariyo nyiri landi rodi bahohana ahita agenda akagura ikibanza agasigamo umukecuru amuhaye n'amahene yorora ati ba wibereye uba ubizi ko ari iwanjye gusa bivuze ko afasha abantu n'abantu arabafasha bya tare agura ikibanza agahita agusigamo ukaba wirareye amezi arakugurira akanabigusigira ntanagire icyo akubaza akaguha ati uba ubizi ko ari iwanjye gusa ugakora na mitasiyo bikarangira akigendera akagusigira n'ihene bivuze ngo mu bakibuzi bo muri showbizi rayidazo ari mu ba mbere abakiriya batatu zo muri showbizi nyarwanda wa mbere ni Tom Cruise turashe amafaranga the ben yamukubaha ahubwo se gusa azi ko Tom yakora diri ya miliyoni 200 nko kwitsamura gusinya gusa akaba azi ko utazi amafaranga aho aba ari mbese ubona bayanganye Tom Cruise ni wa Tom ni kapa mwana Tom ni uwa mbere mu bantu bafite amafaranga muri showbiz ugendeye kuki se ugendeye kuki nagendera kuri posti zabo nkagendera ku buryo nzi bazi kuyashakamo ko guhera muri 2008 Tom yabaga afite amafaranga ni umuntu wafata agasedesi akajya kuzigurisha muri Nyabugogo na he akazana sedimu kamugurira yarabagaho nka jayizi
Tom Cruise numva ngo numwe mu bantu baba no mu Jayze no mu Jayze. Uwa kabiri. Uwa kabiri wahita wihuta kuza mu mutwe buri hano Knowless na Clem ubwo ni bamwe nyine. Iriya couple yaba ni ya mbere zize hamukira music yabi ya mbere. Mu bantu bafite amafaranga. Barayafite. Sibona biraka byinshi by'imakoteri bagira. Na His Excellency Knowless yaratenyutse abibwira Knowless irusha intambwe. Ngakantu kabonetse. Inori itimusubiza ngo mwe muri abana ku kantu twa twagatunze kera turanagaba papa mukuru aratararenze ucya nabagabira ngo bidanatinda abo bana tazanagira mufite akantu uwa gatatu ati ba Clement nta bintu bibi niko twaje bashora mu byo muri showbiz tutazi kare ibyo byinshi cyane Clement akora ibijyari yo estate yubaka amazu akayagurisha akora muri estate ni numana kirema numukire cyane na mamuto wagira cyama taxi vati etwe tu business duciriritse nangajya tujyamo adiringa ni ibintu binini cyane ariko nuzareba ibintu bya sounding nkizi zakoze mu kwamamaza umusaza nize ubwo zose nosekana na mushomera arimo uri yari hawe kazi na Clement oya ni mpamvu no se no bintu zose najyaga njyamo na Poli nasanga Clement ari imbere no kuvanga ibintu byose bihura nako utwo tuntu nyine abahari nibya Clement Hey Clement masoko ya leta baza azicyo bitatenda azabariza arisagayezwe ay arutaramirwa wa gatatu wa gatatu rero buriya wa gatatu mu banyamafaranga ukire wa gatatu bajya kunganya bose ntiwa nibande mbira nka numero ya Riderman batari buze makana afite moto zero Riderman ni wa gatatu Riderman probably yep nari nziko namuvuze Riderman muri batatu arimo wende Tom Cruise akujyaho kina music ahita kujyaho kugura Riderman arayafite Riderman kabisa Riderman afite ifaranga yamaye badge ngo njye kuyimushakiramo bibiri abanyamakuru ubwo ni byo bintu nibibaho ntago nyambikora ngo harantu mwagiye mwemera abanyamakuru ibiryo ibiryo turabibima cyangwa turabibemerera hehe bwo aho kubwira nyu kwikomereza ibiryo ariko bahora babirya iyo baje mu ma press conference ntitubatamo kwikomereza wowe ex dira ugiye kunyara muri showbiz y'ubu ngubu urabizi saga zirimo ndi no gusoza hasaga zirimo aya mabifu aya magira gute amagira gute kera nta byahabaga kera byabagaho ubwo tukaba byarabagaho abantu bakanahura bagakozanyaho bakanakubitana ndahita njyana aho ngaho ngiye ngone umbwira sa turushi ndanga ingumi kakiruka bera ko ari saga nyeze kuvuga uyu muntu witwa Bruston na Bulldog Bruston yakubise Bulldog nime Bruston Bruston ni mubi cyane arahana Bruston arabajora bashatse kumwiba baje ari batatu abajura aho kugira ngo ahongare bati mbega abantu ngiye kuzirika yarabakubise abajura aravuga ati abajura bamusaba imbabazi ati reka twiruke aravuga ati ntawe mujya yanakubise Bulldog kubita yewe yaramwishe azi ko ari umusore hari akantu yamukubise bene hano mu rutirigongo umusaza amanuka gake ahita asinzira urakinisha umukaratika ufite dani zinga biracyara ni ikigome cyane bamubwire saga ya Aime Bruce na Bulldog saga abantu batazi ibintu byinshi nanjye ntabwo nyizeho byinshi uretse ako kantu yamukubise ko mu mugongo wari wapfuye ikizi papaga Bulldog buriya ari agresive iyo mutumva ibintu kimwe yabana ahita akubwira ibintu yiboneye ni umuntu urakara vuba ariko iyo muhuje nanone n'umwana mwiza ariko mu gihe mutari kumvikana aba yarakaye kabisa aha twizire unjyane mu yindi saga yigeze kuba kera wenda okay bihura n'ibi ngibi kuko ubu ngubu byamaze gufata indi ntera aho byanageze n'abaminisita bakazamo bari bazi ko ngo ari ibintu bya showbiz showbiz aba showbiz bigeze aho basigaye baba babuminga umuntu nkayago bakamutuka bakamuvuga nabi nyuma nawe akaza iwana akaza agahita batamo bupondate akaza big energy twari turi kujya uvuga ku kintu kijyanye no kuba umuntu asigaye abuminga cyangwa aburinga umuntu bigeze naho arakara nawe uburakari bugezeho azana n'ibintu byiri person bigeze bibaho kera bino bintu rega nta cyabayeho kuri ino si muri ino myaka kitabayeho mbere muri showbiz hambere na showbiz ibyo ubona byose biri kwisubiramo na mbere byagiye biba kuri yago byaterwa ahubwo n'icyo uri kubaza kuri yago ino sagura ni mezi kuko yikoma abantu bamuvuze cyane abantu bagize gute bakagira gute ino sagu yibona gute abantu benshi batangiye bazi kara gatwi yago harimo ibiri agatwiko harimo n'ibiri ukuri birana gatogo biravanze nka gute rero ubwo wambaza nko kuba baravuze ko ankuru umugi bifitemo ukuri yashobora kuba yararunywaga ariko oya anywa ni umwe mu bantu bari soba twaba tuzi oya abagore ba mugore bavuga ko babyaranye ajya bivuga ko yari umunywesheje abana rusange ntabwo umukobwa nkuriya rero yajya kubeshya icyo kintu kandi uramukobwa ubwe byayumvikanye jihada bangu ntabwo babyaranye bivuze ngo umuntu yaranabeshyaga
ariko kuba bararyamanye byo barakoze imibonano barayikoze yaga nayemera ntagayihakana ariko ntanumwe yihakana ntagayihakana bivuze ngo rero niba koko umukobwa azi mu rugo rwa yago yagakaba ngo yaranamwibwire ko ngo ibyo bintu ngo abyemerewe na leta ibyo bitumwuka simbara nashaka urumva koko ahonje numva ko arimo kuri nk'umusesenguzi nk'umuntu wasesengura mita numva ko ari byo kandi n'ubundi ntebye n'imyitwarire nziya yago wa mbere na yago bimisi mike yarishize wabonaga ko ari makantu nyine bitandukaniye aha aho ngaho ugeza bona bitandukaniye yago mbere ye introducinze ari umuntu ufite image nziza ari umuntu uri clean ari umuntu wisiga amavuta ukabona yamufashe ariko bimisi ishize umbaga ko nka Brian avuga ngo yazanye ngo tuntu hano kandi ko ukabona ni foto arimo azamura gutyo ukabona hano birazamutse avuga se ni ugusaza ni ugukanyarara cyangwa ni ibitumuka Big energy. Icyo oya ntacyo yangira n'umuhungu wanje. Eh. Iyo ni ku cyambere. Hanyuma ku cyo kuboringwa cyangwa kuba yangwa n'abantu benshi. Na muntu numwe mamya ko yanga yago byo kumwanga nta rwango bamugirira. Ushobora kwanga, imyitwarire y'umuntu cyangwa uko nimuzi ko mubona ibintu. Ariko nta rwango nekereza ko yagose wa mwanga wundi nta nimusangira. Cyakoze wenda nkabo yagaburiraga nka ba Brian bashobora kumwanga kuko urumva yari surusi ya income kuri Brian n'abandi nkawe nko rero mu gihe batagikorana ashobora kumwanga birashoboka none se bivuze ko ari Brian waba ufite amakosa se kuri yabo none se Brian nawe ni umuntu ashobora gukosa byo birashoboka cyane ni umuntu yego ndabyemera ariko se bivuze ko yaba ni wari ufite inyungu nyinshi kuri yago kurushwa eh Brian yungukaga kuri yago kurushwa yago yakongoka kuko se yago nani kintu yahombye nta kintu yahombye kuri yeye yahombye views ko Brian nawe amuhaga views ariko yazibona n'ahande arazibona kandi n'umuntu arazibona yamuvuze barongera akazibona yaje akaba ngo big energy ngo mwababonye babatinganye abantu bahita bamanuka barebaho cyane ngo yabwo n'umuntu barabura ibyo ni kunuza ku rwango none rwa showbiz muri rusange showbiz yose kuba ari cyagezeho mani yago baramushinda kuri level y'uko bamuvuga buri muri yose byamaze nk'imyaka ine ikibazo agira yago yumva azi kuririmba nk'uko ba The Ben baririmba ariko njye siko mba mbyumva neza bita ukabyumva hari nk'aho bahita bafata akantu kavibura bakakegeranya na yago ukabona mu by'ukuri harimo isano ibyo yarabyakiriye nibyo byabanje kumutravaye ibyo mwarabivuze arabyakira avuga ati niba ariko mubifata none se tuvugise ukuri muri bano bahanzi bose bahari ninde ufite indirimbo nka Suwejo Suwejo nta ndirimbo wari wayumva ukicara wenyine ukayumva Suwejo sinumva se mugana ari bamwe apa nibyo gusoba bice bakubite barabure ariko gato yuti buriya uriya ni kintu cya mbere ugomba kumumenyaho iriya ndirimbo Suwejo ariyo none niyo nshaka kuti bare yonyine iriya ndirimbo yemere kumwambura ariya element yamuhaye namuhaye n'indi yakongera ikaba hit erega atandukanya umuhanzi ashobora kugira indirimbo nziza atari we wayanditse atari nawe wayikoze arukoza agashyiramo ijwi asubiramo cyane ahatiriza n'uturungo ari nk'abanzi bazaga kukubwira ngo babwiraga cyane cyane aba producer ngo nshyiramo kakantu ngo ujye ushyiriramo ngo Rick Rick ngo nanjye ngo bisounding nk'ibya Rick Rick dusoza nk'ibya Medi dusoza rero kubera ko hari imirimo myinshi mbona bari kugobagamo unafite wowe nka ex dealer ikibazo cya showbiz kiri hano cy'amahane kibiki byose n'abantu bose bagenda baserera bihitana bakitana n'amazina bikajyana biba birebire ubona cyarangira gute ariko yago namugira inama kandi nabonye arimo ayikurikiza imeze ite namugira inama yo kurongora gushaka umufasha bita bishira nyine yo bana n'agahinda gasa nkaho gakabije cyangwa se babigukekaho ugashaka umufasha hari icyo byongera kuko umufasha wo muri kumwe urongera ukishima usigaye ubona ukuntu yago yishimye mani ameze namubwira ngo rongora wa muhungu namubwiye arabimubwiye naramurabuye baso no gutya kabisa oya ni umwe mu bantu bishimye muri ino minsi muri ino minsi rero kubera bigeze kumusenya bavuga ngo ni umwe mu bantu bababaye muri kino gihugu oya uwarishimye mani urumva iyo warongoye ari akanyamuneza kaza nubwo atararongora ariko ntibiri kure cyane yuko yanarongora simbizi niba yarongora cyangwa arongora ariko ari hafi kurongora yarabivuze umukunzi afite fiance n'uturuka ngo wariya rero biri mu bintu bituma umugabo abo umugabo uhamye wuzuye binagabanya akajagari ko mu mutwe ni ikintu namugiriye inama aragikurikiza usigaye ubona ko aba yishimye po yatangiye kugaruka asigaye ameze nk'uri kunywa sererake na kigozi yagameze neza zarongeye ziragaruka afite ikintu cyitwa views kabisa uramuvuga we yakurabura ibihumbi ijana bikarara bibirebye kandi mu bihumbi ijana kuba dukurikira batabizi abarimo nk'amadolari nka 300 urumva rero ni ikintu cya danje
hanyuma dusoreze kuri saga ya The Ben na coach Gael unafitemo ikintu wigeze gushindwa hagati yabo bamwe akakwitwa boss wawe bakamwita boss wawe undi bakamwita nawe wahoza ari boss wawe sibaba mamyise abaye sibyo nabivuga iki naba mamye bagiye barahuba sopanya impande zombi bashaka kugira ngo bagire icyo babonamo ariko kuri kwa ratsinze babonye ko bibeshye kuri kwa ratsinze n'umuntu The Ben na coach Gael na Ben ebana ni sherishusha bamiranye neza ashaba no guhana utubizo ibi bintu urabona bizaramba melody yigeze kumbwira sinzi ibintu namubwiye kuri abo birarambwira ngo abahuje ama barogana none koko barongeye barogana kabisa uzi ko bayahuje barahuje se kutambwiye ko mu cameraman afite sister we mwiza kuri yese ariko ndi singo se Jay we ngo ex ni singo Jay ubabwire ko ndi singo ex ngo ni singo ako kantu gatambikemo eh mufite washiki bayebeze turi gusoza rata ibintu rona bizaramba ibiki bya Beni na nakocigaye nago bizaramba nabo ubwabo nibazaramba naho tura nk'imisozi apana kuramba kuko ndaba kuramba kuko kuramba ku imyaka ingahe mbaza mu myaka nkubwire ubihaye nka garantie y'igihe kingana gute babiha garantie se y'igihe kingana gute si byumweru bibiri nige na dumba yatanze kaburetse kikorera kikomeye na dumba yatanze Bya makuru? We na duma mu nemeza ko ari umwe bibiri urumare. Ntabwo biriya bigomba gutinda ni ibintu byo kwisohora indirimbo ubuzima bugakomeza. Bivuze ngo bahujwe na Sikose. None se ntabwo Ben ari umukozi wa coach Gael. Mundi bapfaga iki? Amafaranga. Niba Ben yaramwishyuye ubwo kukanzana nubwo yamwishyuye. Umukire yaramuhari. Eh coach Gael avuze ati ndaguhebeye ijyanire. Eh utaguciye amaboko. Ariko be. Oya ko Ben amafaranga afite muri no minsi ko tayasimbuka. Ariko se ubona yafite? Ben afite amafaranga. Bamukageretse atwara Range Rover oya kiwe. Ayo makuru urayafite? Makuru ndayafite. UPI urayifite? Nayifite. Na nayivuga. UPI nayivuga. Yivuga. Ya The Ben. Ni UPI? Mhm. 11 nimba rija. Ni nimba nyine. Sinyibuka neza. Ariko ndabyemera. Oya, wenda niyo yabaga afite. Se wa mbere wabukagize. Kandi tujya tubona n'abafite nkatunga yo bari kurira. Ntabwo gutunga akantu kageretse ntabwo ari ibintu birenze uri kunsoreza nk'indirimbo imwe y'abantu bahungu bari kurekura iba yakubaka akageretse cyakora kimwe n'iminsi urumva rero iyo umuntu ari gushora mu muziki amafaranga yakubaka utwo twa Ben ntabwo nawe naza akora umuziki ni n'umuhanga umeze ko nibyo twamukundi arawukora niba wenda indirimbo ye duheruka imaze nk'umwaka ngira ngo urumva nta katagize urakora cyane urumva gira akora cyane kabisa urumva aracyaza dusoza gira inama mpera abasani abashyashya abarimo abamaze amagahe gato n'abashaka kuzazamo ku bijyanye n'agatwiko n'izi puranka turi kubona za buri kanya nama nagira abahanzi bose n'abarimo abazaza niyo kuza mukambarira kwa Starboy Design mukajya no kuri Ishimwe Decor bakabambika kirenzeho kandi nabagira inama yo gusenga ni izo ngizo ntabwo kushinga aya mujye musenga Imana niyikora byose mugabanye kujya mu marozi ninduroga nibutsa amarozi ahubwo hari inkuru mfite nzayikubwira ni umwe mu banyamakuru bamwita Pundite bavuga ko yarozwe yarozwe ngo ufite abantu bamugendagaho bashaka kugira ngo mugire umusinzi bakaba baranabigezeho n'amarozi mu muziki ngarari azarana atagukubiza mwana induroga mira nk'umanzi ngo urugero rw'umuntu rw'icyitegerezo cy'umuntu ushobora kureba ukabona ko nubwo utabihamye ariko bishoboka ko harimo ako kantu Tewose uramuzi zamwitegereze neza araroze uzahita ubona ameze nk'umuntu hari icyo uzabonamo uwo muntu nanone bivugwa ko ari umuhanzi yagiye kurogesha bageze ahantu bagiye ngo kurogeshereza ngo baramubwira batubwire mute urakoze cyane mutubwire nutamuvuga duhita dusoza ikiganiro ushaka kumusimuza turagisoza ayo makuru yafite oya we mbwire ngo hari umuntu nimbaza nkubaza oya ngiye n'umunyamakuru hari umuntu uko bankurikire kuri DPTV Rwanda ndagushije ngushyaringe nuko utajya ubibona ndagushyira kuri stati hanyuma hari umuntu bivuga mu bantu babaroze cyangwa baroga muri showbiz
ngo yagiye kurogesha umusani biramugarukira ngo ageze yo ari imyoza ati nkawe wagicucu uyu muntu zanyura muzi zimbaraga agendana nazo aradananye waturabuye kuri abo bantu nange byambaye barabanjanye barabaseka ati nta bigoryi mwe ati ngo afite mwashatse handi mujye birabakoraho nawe ufite uburozi ngiye basanze mane ari ukuntu ngiye navukiye mu muri famiye isenga ngo baragiye bagitera kumwe batera inzuzi ngo ikintu kirabwira ati hafi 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 uyu muntu ni mumwegera murashya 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 uruhara bararukatisha barataha uruhara uruhara ngo sinavugira hejuru uruhara bari umuntu kugira ngo ajye kukuroga ngo kuba umusinzi mwa aze kuroga ubusinzi kuko ngo no kwangara ko nawe atazinywa Shabi nyobere simba mbizi byo. Reka mureke mana uje mu kazi runaka. Wenda gukunyicana. Ariko kintu kitwa barozi ngo umuntu wo musa ngiye mba barundi. Kana na makuru ta ufite. Arayo mba nafite. Ahubwo ndumva yandusha yadu. Ngo ex watubwiye mana. Kuba ngo umuntu uruhara akurogesheje ntabwo we twapfa kumumenya. Ah na muntu hano ubwo mwanje muzi barambwiye ngo afite cyakoze ngo ni uruhara. Ndabaza se ninzobe ni igikara ni imibiri yombi. Mbira kasa te. Ambwira ati ryo nibanga wa muhungu we gusa Imana usenga. Nange imiterere bahubiye se kugira ngo twumve nimo nawe twabone. Urumva umupfumu yamamagaye afite ubwoba. Ati ukorana na Nyabingi. Iriya ni Imana ikurinze. Umupfumu yakwatse umuti. Umupfumu yagusabye umuti. Urangira akazi nawe uvanye ikibeho. Exi. Ati ubona nasinubona mwana ibintu ncamo byose. Abantu mamanganye nabo. Nakubita hasi. Mamanganye n'ibisiba. Ubona nduwe. Nagushimiye cyane ex dira nagushimiye bya tari kabisa fresh kandi courage uri umunyamakuru mwiza bajye bakureba kabisa courage kabisa God bless you nagushimiye cyane ndi kumwe na ex dira cyangwa se mwe mu bantu bazwi muri no myindagaduro nyarwanda kuva kera kugeza na n'ubu ngubu nahanga nsoreje ikiganiro cyane nagiraga nawe ndakomeza nganiza n'abandi bantu hano muri kino gitaramo twitabire yanafashije mu koroganiza murakoze cyane The Choice Live